Ku Kibiyongwe ahantu narangiwe nigomba migo njya mpajana na Rugemambuga nziza ibyagiranye na Ruti ku Rusasa. Hari umugabo uherutse kuntaramira ariko yantarambiye bugorobye, arabyinira uwo mugabo wazanye ipfuratari kwa Menyi nimara ziburirwa n'abahama abagira mfizi bo mu Baseyi, maze barazibubwira zirahunga muri duro ryani imbere rada inkoko zibika ndi ku bigega sasiga ikubika imbere y'aba bagabo nuko zihaza amaso abazirorera barutarindagira komba zirakabyutsa agahe mu bigogwe ntimuzamene y'ikigarama nuko zirya umunaba w'imbere y'amazu kandi beneho bahatinya nuko irazishingira inka ya Mungu. Zihura na Dariyo w'umuzungu uvugije inkoni bivuze igishengo abirinduriye metode adagamira urusasa ndatira ingozi muratira amagayane ntarakoni yambaza Rugango na Runigampuzi maze mbona ibibamba biratebutse soko ry'ikibuye zirarisensa ibyanya byakuze zirabiroha. Nanjye ndabona ndirahira ntareka icyampa nakobwa nkamugira ingabo nimara nkamukingira banyendereza ariko na nyina wamubyaye agatega urugori nanga kuzimurana igihunga ubwo nazimuranye igihumbi kimwe cyo kwamurura abanyabibando babona uko nihera inzoga ibirara batazanya karoti yanjye nkabura icyo natira abanyabigogwe. Nuko umurindi uraryana muri uwo mugina saa 9 z'ijoro umurindi uraryana muri uwo mugina na saa 10 z'ijoro umurindi uraryana muri uwo mugina nuko isabiza impongoro udakiranirwa ikatira imbwa mu cyondo yinjira abahigi mu biruhuko nakura umwana wa ndindira nirindira ndindira ndaje ubwo ntuzambwibwire na ndabarinze ntakabangurire kubw'indoha rutazazibyara ibinyabiziriko nk'inyarugarama biba gashuruza mu muhanda nuko buke ari mu gitondo zongera kwimukana inzira yahozeho mpagarara mu kanya kari mu kibuga ntereye amaso ndarengeza nuko mbona urwo ruti rurahiye ariko n'urwo rupfiye ruratse nuko sinita kurw'imiyunga abana ngo nunguka ndabakatira ariko mbakatira mbizi rusa ariko neza niko niriwe rwanamiza abasonga kuko nkuganiriye mubyeyi wanjye ariko uraho gashiga wanjye. Amashyi menshi amashyi atatu akabyarana. Ariko najya rugaragara neza najya rubonekana inkindi nkera rugamba umusangira mvuje inama nabi wanjye ariko nanjye najya seminenge nenge najya seminenge intore ngendererwa n'ingenzi ngenzi zikambera ndijya mu bintu urazibona njye ndijya mucisha undi ku rugamba buryo uwo nibasira ndamusira ingamba ndi nyamugaruzi nk'igiti n'igituza kizira. Amashyi menshi amashyi atatu cyane. Oh mama wanga batahira ntakaje munka. Bariko inkoni yajya n'umuze n'umuzira buzima ntigira amashuri kandi ntabatingira amapfundo kandi mu by'isi nayikubise ikigo gihinduka intabire maze intambara y'ingondo. Bariko niyerukanka bariko n'umusore twahuriye mu ryarutanga sinamutinya sinamutekereza nakubise ubwandu mugasenya abageni bamaraso atembana n'amoso zije mwirahira n'inywene rusenga mihigo. Kabyara reka. Burya singenda kimwe n'iminsi ahubwo ngenda kimwe n'ibyo bitari rwamugura. Kabyara. Bariko ni umubaraka ufite imitanzi, ni imvumvuri y'igatoyi, ni impinga yameze ku rutare, ni igenge kuri muryango.